ってよ。オーディスから。Shut up!
harimo abakobwa ntabwo ari ukwirata si ugaragaza imyenda myiza no hari impamvu dutamba hari ibyo tuba twize gute hari impamvu dutamba nuko hari ibyo tuba twi ntabwo ndabumva hari impamvu dutamba nuko hari ibyo tuba twi utse haleluya reka nsabe umunsi nambaye igote mana we iyo uyizeye ukabana nayo ukagendana nayo ishobora bingahe byose wongera uhaguruke wegerane imbere cya cumi nawe wongera wegerane imbere reka mbere kuri uyu mugabo wo hirya bona sifiwe reka twongere dukomere imana amashini bandashariye imana uyu mugabo bamwita cyacumi twahuye rimwe mu bukwe bwiza reka mvuge no kwa ubukwe bwo kwimika pasiteri harya izina nyibutsa pasiteri korode reka yongere ahaguruke nawe dukomere imana amashini mu izina rya yesu amashi menshi kuri yesu ya baba bamwimutse ejo bundi nabonaniye n'iyo cya cumi kuko hari abapasiteri benshi cyane ongera wicare wuzure mwuka wera uyu pasiteri uyu cya cumi uwo munsi nibwo twahuye baranyakira mvuga imana mu kwimikwa kwa pasita john pasita korodi wihangana ntabwo turagirana ubusabane cyane ariko muri yesu turabavandimwe niko nitwa tuyishime nanjye nitwa tuyishime diodoni ganza amen uyu mupapa twarabonanye mwese umupapa kuko ni igitsina gabo singomba kujya muri byinshi barokore ariko mwabe mute kandi ubwo urabyumva nyine no kuba mvuze ngo ni umupapa bona sifiwe turabatambye uyu mupapa twarahuriye dusohotse mu gusohoka ambwira imana hanze ariko ngo uretse kugenda ibyo yambwiye byose byari ukuri bona sifiwe nanjye mubwira imana arayumva arangije ampereza amafaranga arambwira ati amafaranga nguhaye yanamaze no guhana ubukwe bwanjye na madamu aho uvuze ati imana izabana namwe n'ubwo amagambo ahari yesu ari kumwe namwe komera imana amashyi mu izina rya yesu twongera kubonana kandi twagiye kwa korodo ahasengera kubwiriza maze kubwiriza abantu buzura mwuka wera abantu barahanura cya cumi ari kwigisha aravuga tumva icyesi zirindwi ndazitanze ejo bundi mu rukiko icyesi zingahe zirindwi amafaranga yazanye mu madorari komera yesu amashyi niba nashare twabonye imana mu byo tutakekaga komera imana amashyi barokore mwabaye muti azaza naza tinda uko
It is Ambra there. Bambaye. Ariko igoti rirambere cyangwa nagore imbere. Oya uraberewe wa. Urabere. Yemeye kese zingahe zirindwi. Madamu Yesu apfuka mahasa. Murabizi rama rya abagore azabyihuse. Madamu byaramurenze. Madamu haguruka usuze iteraniro. Ahaguruka nyamuzungu. Ugiye kuba umugore wanjye bari bambujije ariko ndafashijwe. Bari bambujije ariko ntabwo nabishobora ko ndagukunda umugore wanjye. I love you. Hallelujah. Bivuze ngo ibintu byacu birimo Imana. Uyu mupapa dushima Imana ko yabanye natwe. Mu kudushigikira mu kunyura mu rukiko. Bona sifiwe. Abantu barariye baranywa. Mu izina rya Yesu. Mukomere Imana amashi. Cyacumi ndagukunda. Ndagukunda cyane. Ndetse no mu bantu bazanyambarira arimo. Hallelujah. Nirisha vana. Gena wicharire. Ndakoze cyane. Imana iguhereze umugisha. Oye, uyu mugabo nawe mureba hano sasa. Pastor John
amateka yanjye abantu benshi barayazi by'umwihariko pasi we wamfashije kugira ngo nzamuke pasi ngushimira umunsi ku munsi iyo mbonye ibintu nk'ibi mpita ntangira kukwibuka duhura ndi kurira marira no kuvuga ari ukunyobora icyo navuga ndabyibuka yes ariko Imana igibasha kureba wa muntu wariraga marira nta muntu n'umwe umwitayeho Imana ikamuhagurukiriza abantu bakamurwanirira intambara z'imiza atazi akava ku rwego rumwe akajya ku rundi ndi gusenga sengera aba bana nibajije ikibazo ndivuga kubera icyo ari gihe bahisemo ngo mbabere umushumba na nubwo baje bavuga ngo pastor turashaka kukwishyura nk'uko nabandi bishyurwa kugira ngo ukunde dusezeranye oya barambwiye turashaka kuba abana b'itorero tugakurira mu itorero uyoboye ukatubera umushumba ndavuga mana uyu ni wa wundi wavuzwe amagambo menshi n'ibintu byinshi numvise amagambo bari kuvuga baba reka mbabwire barokora abantu babivugaho ariko Yesu we abikoraho abantu babivugaho ariko Yesu abikoraho abantu bakubeshyera abantu bagufataho ijambo abantu bashakisha uburyo bagukoza isoni ariko Yesu azakurinda isoni nifuje kubabwira yuko tubakunda ibi ndi kuvuga ntabwo ari mu izina rya jyewe Pastor John ubona uriya mukobwa Jackie ukabona Victor ukareba abandi dukorana baraye amajoro genda bahamagaye saa sita z'ijoro kuko ndabayobora ndababwira hari ikintu dukwiye gukorera inshuti yacu umwana wacu mugenzi wacu dore yagiye ku murenge mbafite umurimo kuri radio sinabona uko njyayo ariko ndavuga nanjye reka mbe ntegura ibindi bave mu bwiza binjira mu bundi bave mu birori binjira mu bindi bakate keke ndetse n'izindi profete gan turagukunda ariko ikirenze kugukunda ni Imana yo mu ijuru igukunda kurenza uko tugukunda ikindi nababwira Imana irabashyigikiye muhumure abantu baravuga ariko Imana igakora abantu bashakisha ibyabakoze isoni ariko Imana ishakisha ibyatuma mwambara icyubahiro mu kubahisha Imana muzubaka hanyuma bafite iyi keke ndashaka gutanga itangazo ni umunsi wa mbere tubaranze hano mu itorero nagira ngo mpereze amahirwe buri muntu wese n'abadukurikira hano kuri online umuntu wese ufite impamvu yatuma Pastor Germain n'uwitwa Prophète Ganza badasezerana kubana nk'umugabo n'umugore imbere y'Imana azaza hano nimero yanjye ya telefone ni 07 9 26 4 6 0 iyo niyo nimero nkoresha haba kuri WhatsApp haba na hehe ukeneye kunyandikira cyangwa ugende uyikure kuri Ndayisenga TV iyo mpamvu uzayizane ndi umushumba wabo nicyo uzabasezeranya iyo mpamvu uzayizane tuyigenzure bityo mbatangariza hako ntazabasezeranya iyi ni inshuro ya mbere mbaranze buri cyo utekereza mu mutima icyo wumva bakubwiye iyo mpamvu wumva ufite watanga ituma tutabasezeranya nko kuba umugabo n'umugore imbere y'Imana uzaza uyitubwire imiryango irakinguye niyemeje kukwaki hari umuntu wamamagaye aribwo ejo nashize amanga kubabwira mutuze umutima Imana iri muhande rwanyu hari umuntu wamamagara arambwira ngo akeneye kumbwira ibyanyu ndamubwira nti ni karibu ubakeneye kumbwira ibyanyu ariko naramubajije nti waba uzi uwuhamagaye uwo ari we waba witeguye ibyo uje kubwira uwuhamagaye nimba hari ibintu nzi John ndiyizi nzu uwo ndi we muri Kristo Yesu nabyo ngigisha ntazagira umuntu unyimisha muri ibi bintu byo kwa Yesu nakurikiye umwe wankuye guhe ku mwana akangira umugabo akamiye imikoro ngo nyifate ntuzankinishe amafaranga nayawura nayakorera ntuzansuzugurire ku mafaranga yawe ahubwo uzampa agaciro nubona binanira uzagira icyo ukora kugira ngo mbishobore oriyo yo kunkoza isoni Imana ishimwe ni ukuri kose mu itorero turabakunda kandi turanezerewe ku bwanyu mwashyigikiye
ababana hanyuma Jack ongera utambuka uza hano Jack you come here ngwino ugiye kubafasha Icho wafuze Agwa fura champagne Uji kuricho Mere samwere Imyaki mihumbi Ukati sohosa Ayy mami mana mami we Icho wafuze Icho wafuze Ayy Mana mana we Uji kurichiranga Imyaki mihumbi Ukati sohosa Zimbabwe, Korea, Syria.
bizabamurikira iri nitangiriro abantu barabakunda imana irabakunda izabahuza n'abakomeye izabacira inzira izarwanya ibibarwanya izabarwanirira muri byose kandi muryoherwa muryoherwa uri muntu ni Uyu ni umunsi wa uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bagiye kurushinga tubasabe sibanga Sibyo nibwira kubagirira si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo mbareme ifoto yabonetse hanyuma nagira ngo nemerere Jackie atambuke Jackie ndamushaka hano you come back quickly yes oh imbaraga zawe